hari iby'ingenzi bijyanye n'amabwiriza rusange dusanzwe tumenyereye, bivuze ko iby'ingenzi ishuri rya ryo ryose rya leta ry'abikorera rigomba kuba rifite ibikorwa remezo bigaragaza ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Ibyo bikorwa ni ibihe? Hagomba kuba hari uburyo burambye bwo gukaraba intoki, bakagaragaza uko bazagabanya ubucucike mu ishuri mu rwego rwo kubahiriza intera, ni kuvuga ngo ya ntera tugaragarizwa n'inzego z'ubuzima igomba kubahirizwa mu mashuri. Hagomba no kubaho uburyo bwo gupima umuriro kuri aya mashuri, ndetse hagashyirwaho n'ibyumba bibiri mu gihe haba hari uketsweho uburwayi, kuko ntago twavuga ngo ntibizabaho. Kuri buri shuri rero hagomba kuba hari ibyo byumba bibiri, ndetse hejuru y'ibyo byose ndagira ngo gihuze n'icya communication bigeze kuvuga, kugira ngo iki gikorwa cyo gufungura amashuri tuzagikore neza tudahuye n'ibibazo no gutanga amakuru. Hariho rero uburyo bwateguwe abantu bazajya bahana amakuru, ndetse no mu gihe havutse ikibazo, haba gukekaho umuntu uburwayi cyangwa se uburwayi bwagaragaye bigenda gute, ku buryo guhera muri iki cyumweru ndetse nk'abanyamakuru muraza kubibona cyangwa murabizi, hari amahugurwa yatangiye mu gihugu cyose dufatanije n'inzego z'ubuzima mu kwigisha abantu uko ibintu bizakorwa n'uko bazitegura. Ngira ngo Minisitiri w'Ubuzima araza kunyunganira kuko ibyinshi birareba ubuzima, ariko ubundi ibyo dusaba amashuri by'ingenzi nibyo bikorwa remezo kuba bihari. Byumvikane ko washobora kumbaza uti hari amashuri adafite amazi, cyane cyane amashuri amwe n'amwe. Ibyo byose turabizi, turi kubitegurira hamwe kugira ngo n'adafite aya mazi yo mu miyoboro dusanzwe tuzi, turi kwiga uburyo ayo mashuri nayo agomba kuba afite amazi, kuko nicyo cya mbere cy'ingenzi. Hagomba kuba hari uburyo buhoraho bwo gukaraba, hanyuma hakiyongeraho n'isuku, cyane cyane aho abana bahurira, mu bwiherero, aho bafatira amafunguro. Ibyo byose buri mu by'ingenzi tugenda dutegura. Hanyuma hari ikibazo cy'ingenzi wabajije kijyanye n'amafaranga y'ishuri. Uhereye kuri ibi tuvuze gutegura ibyo bikorwa remezo, byumvikane yuko hari ikindi kiguzi bisaba, ku buryo amashuri amwe cyane cyane ayigenga ashobora kubyuririraho akaba yakongera amafaranga y'ishuri. Aha ngaha ni byiza ko wabajije n'iki kibazo kugira ngo n'Abanyarwanda bose babyumve. Ikigerezo cyagize ingaruka ku bantu bose. Nubwo wakongera amafaranga y'ishuri nka nyiri ikigo, kubera kumara amezi atandatu afunze, turanabizi imibare, turayifite ukuntu ibigo by'amashuri byagize igihombo gikomeye, ariko bibuke ko n'abo babyeyi nabo izo ngaruka zabagezeho, ku buryo gusaba umubyeyi minerivari irenze ubushobozi bwe nabyo bishobora kugira ingaruka, bigatuma hari abana bamwe badasubira muri aya mashuri. Aha ngaha turifuza yuko ikiguzi cyo kwiga, icyo twita amafaranga y'ishuri, atahinduka ugereranije n'ayo abana batangaga mbere y'uko amashuri afunga. Ariko uruhare rw'ababyeyi, aho bibaye ngombwa ko ishuri ribona ko, kuko n'ubuzima bw'abana ishuri rizaba rirengera, ntabwo ari byiza nanone ko dushyira umuzigo wose ku ishuri. Aho ababyeyi babishoboye bafashe ishuri kugira ngo ibikorwa by'isuku koko bijyeho kandi bihamye, ntabwo dushobora kubabuza. Ariko icyo tudashaka ni uko byongerwa ku mafaranga y'ishuri. Niba ishuri, reka tuvuge n'ishuri ryigenga, kuko ahenshi niho bishobora kuzagaragara, kuko n'ubundi amashuri ya leta ntabwo yishyuzaga. Niba ishuri ryishyuzaga 150,000 ukabona bishyize kuri 200, ntabwo ari byiza ko byagenda gutyo. Ahubwo umusanzu w'ababyeyi ukagaragaza icyo ugiye gukora, ariko utiyongereye ku mafaranga y'ishuri, ku buryo igihe bitazaba bikiri ngombwa ababyeyi batakomeza kwishyura ayo mafaranga yaba yariyongereye ku mafaranga y'ishuri. Ariko kugira ngo ibi bizagende neza biradusaba ijisho nk'abakuriye uburezi ndetse n'abandi bafatanyabikorwa. Turizeza ari ababyeyi, ari n'ibigo by'amashuri, yo tuzafatanya kugira ngo hatazagira urengana, haba ku ruhande rw'ishuri cyangwa se ku ruhande rw'ababyeyi. Hanyuma hari ikindi mwamwe wabajije kijyanye n'amashuri. Nibyo, dutangira kubaka amashuri twavugaga amezi atatu, twumvaga mu kwezi kwa cyenda tuzaba twarangije, ariko nk'uko mubibona koko ntago ibikorwa byo kubaka byarangiye, kubera impamvu ahanini zitewe n'ibikoresho. Nibutsa ko uyu mubare w'ibyumba by'amashuri twashakaga kubaka
ungana n'umubare w'ibyumba by'amashuri byubatswe mu myaka 16 ishize bivuze ngo ari ibikoresho byari bikenewe byari byinshi kandi ibikoresho by'ubwubatsi by'ingenzi byose twari dukeneye ni byinshi cyane twisanze rero ku isoko ryacu ibikoresho dushaka n'ibihari ari bikeya ugereranije n'ibikenewe biba ngombwa ko abacuruzi bajya kubishaka hanze y'igihugu kuko n'ubundi niho bisanzwe bituruka cyane cyane nk'ibijyanye n'ibyuma mabati yo gusakara amwe namwe ibikoresho bimwe by'ingenzi bituruka hanze y'igihugu yewe n'ikibazo cya sima buriya cyajemo turenza capacity ya simerwa yo producing cement iyo twari dukeneye yarenze iyo capacity ya simerwa biba ngombwa ko dufatanije n'izindi nzego cyane cyane Minisiteri y'Ubucuruzi turashibira na minister ko yagiye bidufashamo cyane tujya no gushaka cement ahandi bivuze ngo ibyo twari dukeneye byari birenze ubushobozi bw'ibiri mu gihugu biba ngombwa ko bijya gushakwa hanze ariko nkuko banabigaragaje muzi imbogamizi zagiye zibamo kubera imodoka kuzana ibikoresho hagomba kwipimisha mu minsi yashize hajya hagaragaramo n'abarwa ibi byose bikagenda bitinda ariko aho tugeze uyu munsi dufite icyizere ko nkuko twabivuze dutangira ko amashuri abanza n'ayisumbuye yatangira hagati mu kwezi kwa 11 icyo gihe twizeye tudashidikanya ko tuzadufite ibyumba birenga 70% by'ibyo twateganije ibi rero ntibidutera impungenge kuko n'ubundi ntabwo abana bazajya biga tubatandukanije mu byiciro kugira ngo twubahirize ya ntera ibyo byumba bibaye bihari tukongeraho n'ibyo twari dusanganye dufite icyizere yuko ikibazo cyo kubahiriza intera kizashoboka so izo nizo mbogamizi zabayeho mu kubona ibikoresho byatewe ahanini no gushaka kubaka byinshi ibikoresho byose tutabifite ngo akazi gakomeze kuko iyo ibikoresho biba bihari mu mezi atatu byarashobokaga kurangiza ariko ubu ngubu twizera tudashidikanya yuko mu mpera z'umwaka ibyumba byose bizaba byarangiye ariko hagati mu kwa 11 70% ndetse narenzeho ibyumba bizaba byabonetse murakoze